namwe muri muri diaspora ndabararikira igicandiro TV. Igicandiro TV ni TV yanyu, ni TV yacu, aho muzajya mukurikira amakuru yizewe, amakuru y'umwimerere, muzakurikira amakuru y'umutekano, mukurikire amakuru y'ubanye n'amahanga, mukurikire amakuru ya politike ndetse n'amakuru y'imyidagaduro. Ngewe rero uzabibagezaho nitwa Ruhashya Egide. Abakunzi b'igicaniro TV turabaramukije kandi tubahaye kaze. Wowe rero uhisemo igicaniro TV ngira ngo uhisemo neza kubana natwe, hanyuma tubonereho kukwifuriza ibihe byiza. Ikindi kandi ndagira ngo mbibutse kuba mwakora subscribe, mukore like and share kugira ngo ibiganiro byacu mu gihe byaba bisohotse nk'uko nguko muba ba mbere mu kubibona, ndetse na kariya kantu k'inzogera wagakandaho kugira ngo ujye ubona notification. BM muramumenyereye Bosco Mugisha mu biganiro tugirana nk'umusesenguzi, ikindi kandi nk'umuntu uzi gusaba intambara, akaba rero atubera cyane mu burengerazuba bwa Congo, aho intambara iyogoje ku karere. Uyu munsi rero Bosco nanone agarutse ku gicaniro TV atubwira ibiri kubera Nyamitaba. Nyamitaba rero urugamba rukaba ruhinanye, Bosco ukaba wagerageje kubikurikira, ukaba wagerageje ndetse no kwegera ngo ubaze cyangwa se ube wanakoresha n'amaso yawe n'amatwi yawe mu kumenya uko ibintu bimeze muri Nyamitaba. Bosco, urugamba hariya Nyamitaba rwifashe rute? Urakoze Egide. Urugamba muri Nyamitaba nyine rukomeje, kuko ba ejo M23 yari yahafashe barayenderanyije aho yari iri, irabarasa ibarashe yifata ibakura aho bari barariho, Nyamitaba irahafata. So uyu munsi wa none rero bwakeye baza kuyitera Nyamitaba, n'ubundi baradivasinga baza kurasa muri Nyamitaba barasa M23 yari yarayihafashe, bari kurasana urugamba rukomeye rugishyushye cyane, ngira ngo nubwo wenda amajwi mutari buyumve, ariko ahangaha ngira ngo urabona ibiriyo. Murabona? Yes, turabona image ni video, ariko wenda wayinterpreta kugira ngo abatayibona neza bajye barasaniye iya video. Buriya ni uko amajwi mutayumva, reka kugira ngo amajwi muyumve. Ubu bafashe mu rugi bo bafashe ni mateka bafashe. Turimo turabibona ariko ntabwo bigaragara kiriya, ariko bari kurasana. Iyi video bayifashe bari kurasana, kuko n'uyu nguyu bamugwiriye muri video, sinzi nawe wibonye uko bamugwiriye. Intare za sarambwe zimukuruje ikamba, sinzi niba mubonye ukuntu zinagiye ikamba zikamushikamuza, zihita zitambuka zirasana n'abandi, wagira ngo ni imyitozo. Umuntu rero Bosco urimo utwereka ni umuntu ufashwe, ni umuntu umusirikare wa FRDC, bamukuruje umugozi baramufashe. Yego, video wenda nuko habayemo furu, nimuyirebe neza. Yego. Ikindi kandi nanjye hari ibirimo confidential, ntashatse kugira ngo bigende bigaragara gutyo byose, kureba uko bakuruye n'uko bikaraze muri izo nzira byo wenda. Ariko umugozi bo naberetse bawunaga, kuko bikaraze bo muri iyo nzira ni taktike zabo, n'abandi ndi ku exposing ntabwo nabyerekana.
Donc mu cyo rushatse kuvuga nuko ubu noneho barimo barakoresha ubundi buhanga butari kurasana gusa butari imbunda n'amasasu, ariko noneho hajemo n'ubundi buhanga barimo barabakura no ku migozi batamenya aho abandi bari. Nuko Ego barimo ubu rero barakoresha ubuhanga budasanzwe muri iriya ntambara, ariko harimo ubuhanga budasanzwe n'ubundi intambara ubona Abarusiya bagezemo bagatinya. Banditse izina muri Ukraine, igisekerite cyo kubagura azi ko baje kuryandika hariya, bahageze barabura bamera nk'abatahageze. Niyo mpamvu sometimes njya mbwira abantu bajya baba ngo bakavuga Sadek Sadek Sadek, nkababwira nihagera muzibaza niba yarahageze, bizabatangaza kwibaza ngo ese koko yarahageze cyangwa ntayo. Kuko nubwo nyizanye mu iyo ngingo yayo, Sadek ntabwo mpamya ko hari igihugu cya Sadek kugeza uyu munsi gifite ibikoresho bifite bya Kongo. Niyo cyabigira wenda nka za South Africa, ntabwo cyazana ibikoresho birenze iby'i Kongo ifite. Gifite ibikirinda. Ntabwo rero nta muntu ushobora kuvuga ngo ubwirinzi bwanjye ndabuteruye. Nka kuriya ingabo z'u Rwanda zijya muri za Mozambique cyangwa muri za Central Africa, bohereza ingabo n'ibikoresho bike bishoboka, cyangwa se wenda n'ibikoresho zikabisangayo. Rero ntabwo Kongo ubundi njye ntekereza ko Kongo mu bintu ikeneye atari ingabo za Sadek, ikeneye amahoro, ikeneye kumvikana, gushyira umupira hasi igasaba amahoro, ikumvikana na ba nyir'ubwite na ba nyir'itaka n'abenegihugu. Urambabarira kuzana subject itari mu kiganiro. Oya, ibi bintu byose ni ibintu n'ubundi bishya, ni ibintu byihutira kuzageraho bikaba byaba n'ubundi tukazabasanga mu ntambara n'ubundi tukazabivugaho. Kubivuga rero ko bishoboka ni ikintu nanone tuba tugomba kuganiraho, ni uguteguza. Ahubwo gusa wenda ngerageze kuba nakubaza niba ahangaha Nyamitaba habayeho gufatanya kumwe, harimo Abarundi, harimo Wazalendo na irya mucanganyiko yose, ese niko bimeze? Cyangwa se FARDC yaje yonyine? Ese FDLR muri ibyo ngibyo iri hehe? Byifashe bite? FDLR yo abayobozi bayo bamaze guhunga bageze kure ya hariya. Muri iyi ntambara, aho intambara igeze babyita mu gukadiriya. Abarwanyi bamwe barimo nka Wazalendo na FDLR batangiye gukadiriya bari inyuma, barimo barishakira amataxi, barimo barasoresha mu baturage, basoresha kuko inka imwe buri kwezi igomba gusora amadolari arindwi utitaye kuko ingana. None ko nabonye bazimaze se bose, kuko inka nazo ziri gupfa ku bwinshi, barimo barazirasa, barimo barazitema ibitsi, ndetse barazica rw'agashinyaguro. Ntabwo ari inka baza ngo bice bayikureho, ahubwo bayica nabi, ugasanga inka ntikibasha guhaguruka, ntikibasha kugira ukundi moving, ahubwo bakazica nabi. Biriya byo ni ibiki? Niba rero bazikuragamo amafaranga ya taxi, ko twabonye barimo bazica. Izo taxi bazikura mu nka z'Abahutu n'Abahunde bazifite. Inka z'Abatutsi zo ni ukuzikorera biriya mwabonye nyine, ni ukuzirya, ni ukuzitemagura, ni ukuzigurisha. Izo batabashije gutwara babona batari bubone uko bazitwara, bazica urubozo nyine, bya bindi mwabonye, bya bindi namwe mwabonye, bagenda bakora. Iyi taxi rero bayikura ku bo batari kwica, batagenewe kwicwa. Ariko noneho ukuntu bo bakora, n'iyo ubundi inka zawe zaba zarapfuye ugomba gukomeza ukishyura taxi, ntabwo bo bibareba pa kuba warinjiye Bikomeza gutunga. kidahari, urakomeza ukishyura ikintu kitakiriho. Pa kuba warazitunze izo nka, ntabwo bagusoresha kuko zihagaragara, bagusoresha kuko zifite.
rero aba bamaze kubona ko intambara ibananiye, bari gutsindwa kandi bari gupfa cyane, kuko barapfa cyane, bahisemo kwisubirira inyuma batangira gukora ibyo ngibyo byo kwisoreshereza amataxi, gukusanya amataxi kugira ngo, niba mwibuka, Leta yabahaye imbunda ariko ntabwo yigeze ibaha, nta administration yayo izwi, yabo izwi. Logistique yabo rero bayikura muri iyo misoro. Bosco, umuntu waba utazi aho Nyamitaba iri, aho hari kubera urugamba ubungubu, wagerageza kubashushanyiriza map ukurikije ibindi bice, ibindi birindiro M23 yari yafashe. Ese bigiye imbere, ese bagiye ibumoso, bagiye iburyo bw'aho bari, kugira ngo abantu bumve Nyamitaba aho haherereye. Hanyuma ikindi kandi, ese point strategique zihari ni izihe? Kuki bifuje kuhafata? Nyine nanone bugacya abandi bagaruka kuharwanira kugira ngo barebe ko bahabambura. Ikintu gihari kiri strategique bose bashobora kuba barwanira mu gufata aho ngaho ni iki? Ndabanza ndangiza gusubiza kiriya kibazo cya mbere wari umbajije, niba bafatanije n'Abarundi, Yego. bafatanije n'Abarundi ariko n'Abawagina, ariko iyi mitwe yindi y'Abazalendo na FDLR nyine nkuko nabivuze barihungiye. Bo, umuntu utazi Nyamitaba rero ikintu namufasha, kandi yuko afite mapu yaho, ndumva narahoze nyibona ejo. Urebye kuri iyi mapu, Nyamitaba iri aha gutya. Ntabwo izina ryayo ntiririho kugaragara, ariko Yego. iri aha gutya. Aha gutya. Kuko So, Nyamitaba. utwo twanserikiye ni izihe rejiyo? Iyi serikiriye ni Kirorerwe imwe. Yego. Iriho akambi kamwe ni Kirorerwe, indi ni Mweso na Birambizo. Okay. Aho hariho utwambi dutatu, udufurashe dutatu tuyisanga, ni Mweso. So Nyamitaba rero iri hano munsi, uvuye Kirorerwe usa n'ugaruka kuri Masisi ujya na za Nyakariba, kuko Nyamitaba na Nyakariba haregeranye. Abantu bagenda bumva aya mazina, hari abashobora kujya bibaza ati se aya mazina Nyamitaba bisobanuye iki? Ari agace kubera ari agace keramo ibirayi. Mu Kinyarwanda ahantu bahinga ibirayi ugeze muri za Gisenyi buriya nibwo wabimenya. Bogewe nk'uwagize amahirwe yo kumenya ibice byinshi bitandukanye. Iyo ugeze mu nce za Gitarama bahinga ibijumba n'imyumbati, iyo bahinga barazamura bakarya itiyogi. Abahinzi b'ibirayi babyita umutaba. Ni umutaba w'ibirayi, iyogi ry'ibijumba. Inyamitaba rero nyine babihugiye kuri icyo kintu cy'iyo mitaba. Hegereye Nyakariba, ngira ngo Nyakariba no mu Rwanda murayihagira, ahantu bita Nyakariba hariya za Kibuye, abantu babaye mu nkambi ya Kiziba Nyakariba barayizi yo mu Rwanda, apana ya Kongo. Aya mazina yose hari abantu njya mbona babidisikitaho bavuga ese gute, ntabwo kari agace kigeze kabaho ubundi, uretse ko Kongo nyine kabayeho Kongo, ariko ntabwo mbere y'uko Kongo ibaho kari agace kahoze kariho, kandi ko ari u Rwanda, kuko ntekereza ko mu bihugu byabayeho bitigeze bihindurwa. Nkunda umunya hari umuntu umwe nkunda bita Ari, ajya amenya ayo mateka cyane, yarambwiye ati mu bihugu byose bya Afurika igihugu bita u Rwanda nicyo cyonyine kitigeze gihindurirwa izina cyangwa ngo gisenywe kiveho completely, cyaracagaguye kigabanganywamo ariko ntikigeze kivaho.
kubera icyo cyihuguro kitavuyeho, ni ukuvuga ngo ibyari bigifasheho byose aho biri byitwa mu mazina yabyo. None se ubundi Muringara ibirunga byitwa mu ki? Hariya hari parike bita Virunga Muringara, ubundi bwo babyita mu ki? Uwabaza umwungara yavuga ko babyita mu ki? Mu Giswahili babyita mu ki? Kuki se yitwa Virunga? Kuko usanga n'ubundi abantu baburana izi ndimi ntago ari ayo kavukire hariya. Nubwo abakavukire baho bagenda nabo basarendaringa ubwenegihugu bwabo cyangwa ubu native bwabo, kuko kwemera ngo ntabwo mvuga uru rurimi wemeye ko uri umunyamahanga. Kuki wihakana ururimi rwawe se? Kuko warahimukiye. Ubu ubyihakana. Hari umugabo umwe w'umunyamurenge twavuganye, arambwira ati nimujye mujya kuvuga abantu b'abanyamurenge bakoze amakosa, ntimukavuge ngo abanyamurenge, kuko abo bantu baba bafite amazina. Abanyamurenge ni Kigali kuruta uyu muntu waje kuvuga ngo abanyamurenge, kuruta uyu muntu waje kwiyita ngo mvugira abanyamurenge, kuruta uyu muntu hari uwo bita ngo ntabwo nyamwenda kuvuga amazina y'abantu ntazi, ariko nigeze kumwumva ari kuvuga ngo Noro Kivu ngo nta Batutsi bahaba ngo ariko ngo bari kubikuriyetinga ngo kugira ngo batandukane n'Abatutsi bo mu Rwanda no mu bindi bihugu ngo ubu ngo bitwa Abanyemera. Which is wrong. Byatangiye bitwa ngo Abanyabwisho. Cyonyine guhumba Ikinyarwanda ururimi bati ni Ikinyabwisho. Noneho umuntu azakubariza ati Bwisho, icyo Kinyabwisho cyo cyaje gita ubundi, ntubona ko uri indyarya waje wipenyeza hano? Uzavuga ngo iki? Wagumye uri uwuri we ukaguma uwuri we nyine, wanaba gupfa ukazira uwuri we. Ntugaragure kubyihakana nawe, kuko ukwica we akwica azi icyo aguhora, ntabwo aguhora uwo nguwo uri we koko, aguhora inyungu ze zindi. Niyo wamubwira uti wowe nari we noneho ndabyanze sinkiri we ndeka, arakwica nyine, kuko we ugena kurya ni we ugena n'ibirungo ashyira mu byo arya, niko basigaye barya n'abantu. I'm sorry, nagiye kure cyane, tujya dutinda guhura tugahura mfite naruzuye nakumenekeraho. Ibyo byose biba biri mu bikenewe ko abantu bamenya. Bosco, twabonye rero Lieutenant General Masunzu Pacifique. Uyu nguyu hari hashize igihe tutamubona, tutanazi aho aherereye. Lieutenant General Masunzu Pacifique yahawe inshingano nshya i Lubumbashi. Umuntu rero wese akaba yakwibaza impamvu bamujyanye i Lubumbashi kandi muri iki gihe. Umuntu akaba yakwibaza ngo mission ye ibaye iyihe? Kuki i Lubumbashi kandi muri iki gihe? Wowe ubitekereza wiki? Abo jyewe rero ndabanza nguhe opinion yanjye nk'umuntu uko mbitekerezaho kuri Masunzu Pacifique, ariko ninarangiza ndaza guhamagara umwe mu bantu babanye bamuzi neza hano abwira ubuhamya we amuzi. Masunzu Pacifique ni umuntu w'umugambanyi cyane kandi utagira umuntu n'umwe, ntawarokora. Nimvuga ngo ntawarokora ubwo bivuze ko ntawe yaca watishe, ameze nka killing machine, nta mbabazi agira. Niba mwarabonye hari ibimashini byaje byica amatungo ahantu babagira amatungo, nawe niko ameze. Rero njyewe mu kureba kwanjye opinion yanjye ndareba ko kumuzana Lubumbashi, mu kureba kwanjye ndabona ko Gisegeti yarebye aravuga ati noneho aba Batutsi babicaga ari nta nicyo baba batwaye, reka mukoreshe uyu ndamuzi n'ubwenge buke aramara abantu, agenda ajya kunyicira abayoboke ba Gatumba.
ubundi se ntago yaba ariyo mission afite, ariko akaba atayivuga kuko yavuze ko ngo agiye gutangirira Kolwezi. Ikindi kandi akavuga ngo atumwe gukora inspection na itinerance muri Lubumbashi. Ese ibi ngibi nyine nanone birahura bite no kuba bigiye kuba mu gihe cy'amatora, agatangirira muri constituency ya Moise Katumbi, hanyuma kandi nanone bakaba bahisemo uriya bitewe n'uwari we n'ibyo yakoze mu bihe bishize. Abo Masunzu nk'umuntu utarigeze agira imbabazi zo kwica bene wabo, kubatwikira, kubasenyera, kubangaza, akajya anabahimbira sitora ari bubahe, ku buryo bamwe muri bo bapikinga gapu bakayakira nk'aho ari byo koko, akoranye na gavumenti izi ubugome bwe, izi n'ubwicanyi bw'aho bugarukira. So mu by'ukuri aba Katange kwarutse utarabona umututsi wicirwa muri Katanga cyangwa utwikirwayo cyangwa uririrwayo. So kubera ko batariyo. So Gisegeti rero ikintu ari gushaka kukorietinga, arashaka ko Katanga Moise yari yararemye yarimo ubumuntu, ngira ngo batangiye ubwo bakoreshaga abakatanga bakabicira ahantu hamwe bikaza nabo bakica abagasayi, nicyo kigendererwa cya Giseke d'amaraso. Akeneye rero ko ayo maraso y'abakatanga noneho agomba kumenwa na Masunzu uwaziho nyine akiri nk'imashini, kugira ngo hatagira umujenerali w'umuruba ubyitirirwa bikaza kurikirana abaruba. Buriya hariya barateganya masikere ikomeye nk'iyo muri za Nord-Kivu, barateganya kuhakora ubwicanyi buhagije, ariko ntashaka ko buzakurikira bene wabo, kuko baba bafite abajenerali b'abaruba ya deporogingaga hirya no hino. Ariko niba mwibuka, sinzi niba mwarabonye ukuntu agenda bakuramo buhoro buhoro, ntabwo nzi uko manda bizagenda. Muze kuba withdrawinga kuriya ni ukugira ngo ibyaha bakoze hagira abandi bayikavaringa, ibyaha bya harya yitwaga nde uyu wasubiye Kinshasa wa Rugoma, uyu gavana wa Goma yitwaga nde? Kostanima. Ibyaha bya Kostanima Chimwami yahise aza kubikavaringa, buriya yahise yabihanda inzoba kuri Chimwami. Ibibera muri Nord Kivu byose n'ibyabaye ryari na ryari, amatora adaciyemo ntawibaza abaruba, byabazwa abashi kuko umushini we uri overall uyu munsi. Ni ukuryanisha abantu bavukana noneho. Abashi bavuka muri Sud Kivu, baraturanye na Nord Kivu, noneho ibyaha byose bavuge bati twamazwe n'abashi. Abaruba bo barabikize kandi nibo babikoze. Noneho rero ku bwa masikere bateganya gukora muri Katanga muri aya matora, niyo ndebera ko bazanye Masunzu nk'uwo bazi nyine w'umugome kandi w'umwicanyi bizeye, kugira ngo azabakorere ako kazi ko kwica aba bantu bo muri Katanga bashyigikiye Katumbi. Niba unabizi, Katumbi Abanyakatanga bavuga ko ari we muntu wateje imbere bwa mbere kuva Kongo yabona ubwigenge, yabahaye amashanyarazi, yabahaye ibikorwa remezo. Buriya Kongo ni igihugu kitagira amashanyarazi, ugeze muri Kasai usanga bacana sora. Amashanyarazi acanira umujyi wa Rojya ni sora kuko ni tambarare igira izuba ryinshi, ariko ni sora zihari zicanira uwo mujyi. Nabonye Ndumva ko urangije Moise kuvuga. Katumbi amerewe nabi cyane, kuko nyine urumva kuba batangiye no kumuteza igisirikare, ubundi hariho byinshi biri kuvugwa ko yaba ashyigikiwe ngo n'u Rwanda. Ubu noneho bamaze no kuvuga ko ngo indege ye, ibibuga byose ngo bya Kongo, ibibuga by'indege byagakwiye kuba bitemera iriya ndege ari kugendamo, agenda ajya ahantu hatandukanye mu buryo bwo kwiyamamaza.
bakaba rero ngo bavuga ngo ni indege ahabwa cyangwa se ngo yaba yafite uko u Rwanda rurimo rumufasha kugira ngo Uyayihawe na yitegure Makenga, uyayihawe na Generali Makenga. ngo niyo ngo mbese nibo bari gusponsoriza ukwiyamamaza kwe. Ibyo bije byiyongera ku bindi bavuga ko badakeneye First Lady w'umututsikazi ngo w'umurundikazi. Ibyo ni ibintu byose barimo bagenda bamwambika bakanongera ndetse bakanavuga ko ngo atari umukongomani, nyamara yabaye igihe kinini guverineri w'intara. Ubuse waba guverineri w'intara ute nyine? Niba icyo gihe yari abiri mu kindi, kandi amatora y'ubushize yari yamamaje kandidatire ye bayemeye bate? Iyi ngiyi bayemeye bate niba atari umukongomani? Ese ntabwo ubona ko ibi bintu byose bigiye kuba ibintu biza gutuma haba umwiryane ukomeye cyane muri aya matora, bikazanagorana ahubwo kugira ngo abantu bazabone umuyobozi wa kiriya gihugu? Mu by'ukuri ntabwo nzi uko Gatumbi yayobora aramutse aje mu ntebe, ariko jyewe ntora namuha amahirwe, kuko turebeye kuri experience yagaragaje muri Katanga, nta mwiryane kugeza na n'uyu munsi. Ndi kukubwira ngo bari kujyanayo umusirikare w'umututsi kugira ngo wa mwiryane winjireyo. Kari agace ni agace kaba mu bwoko bwitwa Abatabwa. Abantu bazi amateka y'uburyo Umwami Musinga yagiye muri Kongo, yajyanywe muri Kongo aciriweyo, kuko Umwami Musinga yaguye ahantu bita Moba muri Katanga. Aho yaguye rero yahasize ubwo bwoko bwitwa Abatabwa. Bitwa Abatabwa kubera iyihe mpamvu muri urwo rurimi? Gutabwa ni iki? Ni ukujugunywa. Biswe Abatabwa kuko shebuja bari bagendanye yahabataye, niho yaguye, niho yatangiye atanza barabataye, bitwa Abatabwa. Bivuze ko nabo barimo nk'uko mu Rwanda bari umwami yakurikiwe n'amoko yose. Bashobora kuba bifitiye urundi rurimi bakuriye yatinze, ariko uko biri kose ntabwo rutandukanye n'Ikinyarwanda. Rero kujyana yuriya kugira ngo aba bantu bicwe ni ukugira ngo hongere haveyo undi mwuka wo kugira ngo muri kariya gace hongere byashoboka. Uyu mugabo arabahiga abice abayoboke ba Moise Katumbi. Ikintu cyo nakubwira cyo ni akavuyo bashaka gukereya muri kariya gace ka Katanga. Kandi uyu mugabo Moise Katumbi igihe yayoboraga Katanga, ibi byose yari yarabikuyemo, yararemye ubumwe unity muri Katanga. So bohereje yuriya rero kugira ngo baze Katanga, nayo abayituye bajye batunga urutoki iwabo wa Masunzu. Ko ari Masunzu wabikoze, wanyemerera ngahamagara umuntu umwe hano uzi Masunzu? Yego, ntangora pe. Ariko Masunzu ikintu nzi neza ni uko ari umugabo w'umugome, umwicanyi utarigeze agira impuhwe zo kwica na bene wabo, utababarira ubwo bicaga. Nibuka ubwo kuko Masunzu buriya niwe muyobozi wa bariya bitwa ngo ni Gumino n'akagurupe ke. Gumino ejo bundi ngira ngo mwayumvishije igambanira abanyamulenge ngo bajye gutabara inka, kandi ari bazigambaniye bagerewe bagafatwa ari abasaza. Yagize ngo haragenda abasore higendera abasaza bari bakurikiye izo nka zabo. Gumino mwayumvishije izana mayimayi kujya gutera mu Minembwe. Masunzu akaba niwe shebuja w'uwitwa Koroneli, amazina yabo njya nyibagirwa. Buriya rero gufata izina ry'umugome birangora, kuko simba nshaka ibiremerera umutwe wanjye. Birumvikana. Amazina y'abo bagome kuyafata birangora, ariko Rugabisha
bamwita Colonel Rugabisha. Masunzu niyo shebuja ba Rugabisha. Nibo Rugabisha niwe wa wundi baca ubwo bacaga bicaga umwana w'imyaka 12 ngo bishe twirwaneho. Umwana wari uvuye ku ishuri, umusirikare wa Kongo akamwica akamuca ukuboko akamushahura, yabijyaniye Rugabisha. Namubwira ati nishe twirwaneho dore n'ikimenyemenye. Rero uwo ni we Masunzu utaratinye gukora ubwicanyi wawo, murumva ko adatinya gukora ubwicanyi ngo muri Katanga. Rugabisha we ni muntu ki? Rugabisha nawe ni muntu, ni umurwandofone, ni umuntu avuka hehe, ni muntu ki kugira ngo nawe abe ateye atyo? Rugabisha nawe avuka mu Batutsi ba Sud Kivu. Ashobora kuba nyina ari Umunyamulenge ariko ise washidikanywaho, ariko avuka mu Banyamulenge. So ubugome rero nawe bunganya na shebuja Otare Masunzu Pacific. ijana ku ijana Nawe n'ubwenge bwinshi. aracyari muri FRDC. Ni nawe uyobora mu Minembwe, ni we brigade commander wa brigade ya 12. Iyo Bigomba brigade kuba ya 12 iri mu Minembwe, bamaze kubashimira ko ngo bifata neza, ari intwari, barora abarwanyi, babateguza ko bagiye kujya guhura na M23. Ubwo babura bataha babiri by'uyo mu birenge, batangira gupanga za skama z'intambara, kugira ngo mu Minembwe naho bumve ko hari indi ntambara, batangira kujya gutera twirwaneho. Nayo rero basanga nayo ntiyoroshye, ihita ibakuramo 57 umunsi umwe. Ariko ibyo byose babikoraga kugira ngo berekane ko mu Minembwe ari intambara, batajya Nord-Kivu. Nord-Kivu isigaye ari inzozi mbi kuba FRDC. Ntabwo ikiri nyabagendwa nk'uko babitangiye, nk'uko babijemo bwa mbere baza bumva tokei na Rwanda, tokei ko viole basi na bango. Ntabwo ari byo bikiriho, ubu ni inzozi mbi. Babyita kwitega amatugunguru, sinibuka ukuntu babyita. Ariya rero yari amatugunguru, iyi ntambara iheruka mu Minembwe, ariya yari amatugunguru. Amatugunguru ya ba Rugabisha bari babwiye bati kuko muri abarwanyi, muri intwari, mugaruye amahoro hano, mwitegure tubajyane muri Noro Kivu, mugiye kujya kurwana muri Noro Kivu. So ariya yari amatugunguru. Mu gihe rero Bosco Nyamitaba hakiri urugamba, mu gihe Nyamitaba bakirwana, ariko nanone tukaba twumvishe birebana n'amatora, naho abantu ba umuntu abona ko kuko icyatumye ngira ngo batazana amatora muri aka karere nuko bavugaga bati harimo imirwano, ariko ahitwa ko hari amahoro, ahitwa ko ngo noneho ho hashobora kubera kwiyamamaza kw'abakandida, noneho hakazabera amatora, ariko naho hari ubwicanyi. Ni ukuvuga ngo igihugu cyose hari aho abakandida bashobora kugera, hari aho batagera. Kuko niba mwarabibonye ahitwa Kindu, ejo bundi Moise Katumbi ubwo yajyagayo, umugabo wari ukuriye urubyiruko, umuyobozi w'urubyiruko mu ishyaka rya Moise Katumbi, barahamwiciye, yishwe n'insoresore zo mu ishyaka rya Tshisekedi. Erega ni bya bindi by'abaparimuhutu n'ubundi, nibyo bikora no muri Kongo, nibyo biriyo n'ubundi. Yishwe n'insoresore z'aba Tshisekedi. Ariko ikintu kibabaje Jide nakubwira, Tshisekedi aba bantu ari gukoresha yica abayoboke ba Moise Katumbi. Ngiye kukubwira ibintu bimwe mu byaranze Tshisekedi. Umurambo wa se wa Tshisekedi ujya gushyingurwa, wazanywe muri ya ndege yari kwitiye amakenga,
iriya ndege y'amezi atatu niyo yazanye umurambo wa se, niwe wamushyinguje. Imihango yose yari kofi ya Moise Katumbi kuko yari mu opposition mugenzi we, ngira ngo bari bafitanye urukundo. Ariko uyu munsi igisekeda arimo arahiga Moise Katumbi, anamwita umuforomo, umuetranger. Ikindi cya kabiri nakubwira, ngiye kukumvisha, ngira ngo mwumve Igifaransa. Abantu benshi bakurikirana iyi TV, reka mbumvishe aho se wa Gisekedi, uko se wa Gisekedi yavuze kuri dosiye y'Abarwanda fone muri Congo. D'abord, il ne faut pas oublier que dans ce que vous appelez conflit avec des voisins, dit le jour que nous avons été agressés, si vous examinez, je ne vais pas entrer dans les détails, vous verrez aussi la responsabilité du Congo, même d'abord, qui a commencé là-bas. Prenons les cas, parce qu'on doit en parler, les cas de la fameuse entrée de Kabila avec son AFDEL au Congo. Ça a commencé comment? Tout le monde a dit, c'est que nous étions agressés par le Rwanda. Or, si vous regardez bien, qu'est-ce qui s'est passé? Après le génocide du Rwanda, les Hutus qui avaient fait leur bêtise là-bas ont fui devant la force au pouvoir de M. Kagame. Ils ont fui, ils sont venus au Congo, ils sont réfugiés au Congo. Maintenant, au Congo, ils devaient respecter la règle internationale qui dit que quand des voisins armés traversent la frontière pour venir dans votre pays, la première chose, vous devez les désarmer. Nous, on ne les a pas désarmés avec Mobutu, on n'a pas désarmé les FDR, tout ça. On les a laissés. Deuxième chose, vous devez les placer à au moins 150 km de la frontière commune. Oh, nous, on nous a laissés à quelques mètres de la frontière. Ces gens-là, partant du Congo, ils ont laissé leur pays d'origine. Et quand ce pays prend des dispositions pour se défendre contre ces gens-là, vous allez dire qu'ils ont agressé le Congo. Il faut d'abord respecter la règle de ne pas héberger des hommes armés venant du pays voisin. Donc ça, c'est pour vous dire qu'il ne faut pas toujours dire, ah, on a agressé, on a agressé. Il faut voir aussi votre responsabilité dans cette affaire-là. Donc ça, c'est un. Vous pouvez me poser la question de savoir si on peut porter plainte, tout ça. Mais comme nous sommes respectueux de la loi, si un État voisin, il a violé les lois ou bien internationales, etc., et tout ça, conformément à la procédure normale, nous portons plainte et nous allons devant les justices, devant les compétences qu'il faut. Donc, c'est vous dire que je voulais d'abord insister sur le fait que quand vous avez parlé d'agression, vous devez savoir que dans beaucoup de cas, nous sommes aussi responsables de ce qui nous est arrivé. Il ne faut pas tout de suite voir jeter la pierre sur les autres. Uramwumvise igifaransa benshi baracyumva. Ntabwo agende mwiza mu gifaransa, ariko ngira ngo yavugaga ku byerekeranye na responsibility ya FDLR. Yavugaga ku byerekeranye na responsibility ya FDLR, I mean ya Congo n'aba FDLR. Yavugaga ku byerekeranye n'amaresponsabilite bononnye ababikoze, abakomeza guteza ikibazo muri kariya gace. Muhungu we rero yahawe amahirwe ngo abitunganye, afashe ingoma, ahubwo bijya byarushaho kuba. So rero ntekereza ko ibi si ntibisobanuraho byinshi kuba igifaransa cyanjye ni cyinshi, ariko abandi barabyiyumviye nabo ubwabo. Oya, birasobanutse byose ibyo avugamo, kandi nyine abantu barabizi, bazi ibyabaye, bazi n'amategeko uko agenda. Twanabivuzeho cyane ko abantu bimukanye igihugu, bakajyana intwaro, bakajyana abantu, bakimukana n'abantu, bakajyana abaturage, bakagenda kandi bakabashyira nyine. Hanyuma nyine nta n'ikintu bakoze, nyine uzi gutwara za brand, ugatwara amashare, ugatwara imbunda, ugatwara abasirikare, ukabashyira iruhande, aho ugatangira ugatreninga. Ariko Ahubwo icyo atavuze ni uko babibonyemo ubufasha bw'uko babahaye n'aho baturiningira. Ibyo bintu rero ntago ariko byagombaga kugenda. Hanyuma nyine
n'ibihugu bimwe muri mu bihugu biri puissance byabafashije muri icyo gihe cyose. Hari ama organization menshi yatwaraga imbunda icyo gihe. Imbunda bitaga ni M16, imbunda zirabura zagendaga mu makarito nk'inkunga. Umuntu wabaye muri FDLR iki kintu yaba akizi neza uburyo izo mbunda inkambi zisenyuwe zabo, uburyo izo mbunda bakoreshaga za M16 rero. Hari ibihugu byari byazikoze kuko M16 ntikorerwa muri Congo, byazizanaga nk'inkunga, babatera inkunga y'amasasu n'imbunda. Nta kindi cyari kigenderewe bo kwari ukwica ibihugu bibiri eida. Kandi igendeye ride wamenya, ntago bariya abantu ni business ikomeye kuri aba bazungu. Tujye tubivugisha ukuri, bariya abantu ni business. Nahise ubundi barananiranye, iyo bagiye gushira induru ziravuga murekeraho murekeraho murekeraho. Ibyo ni Hari igihe bari basigaye ari 200 bonyine. Ubu kampeyini nizo bakora zo kwegeranya amafaranga ntizikorwa se ku Karubanda? Ayo mafaranga ntagenda se mu ma transaction y'amafaranga asanzwe? Uburyo se bamobilizinga hirya no hino mu makambi, abari bageze kuri 200 bamaze kugera ku 10,000. Uburyo bagenda bamobilizinga hirya no hino ku isi na hano harimo muri ibi bihugu byabo. Rero harimo ibihugu bifitemo inyungu, bariya abantu hari abo babereye inyungu. Ese ubundi bwo Kongo barayibyaza umusaruro uwo bakeneye kugira ngo abayo bicwe na bwaki? Noneho Abanyekongo rero iyo babonye u Rwanda rutera imbere, ntabwo bamenye ko umutekano ari imari, ntabwo bazi ko umutekano. Uzi ko baho ariko uzi ko utazageza ko nta myaka icumi uzamara? Uzi ko no gutera imbere utekereza gutyo bigoye? Ese wakubaka inzu izamara imyaka 50 uzi ko utazamara 10? Uhita ukoresha inshinga bakoresha abantu bafite ibitekerezo bike, bagira inshinga bakoresha yitwa ngo inzu itaku amafaranga utakubakamo inzu yubakamo umubiri, ahita yubaka umubiri mu gihe utaraba. Abari badukurikiye rero, ndagira ngo mbashimire mwese kandi mbifurize ibihe byiza. Hanyuma Bosco Mugisha wari turi kumwe tuganira ku bibazo by'intambara iri kubera Nyamitaba, ahangaha ni mu burasirazuba bwa Congo, ndetse no kuba Lieutenant General Masunzu Pacifique yahawe imirimo yo kujya gukorera Kolwezi muri Lubumbashi. Ese bihatse iki? Ibi ngibi rero ni ibintu twagiye tugarukaho. Bwana Bosco, rero nongere ngushimire kuduha ikiganiro hano ku Gicaniro TV, kandi nawe nkwifurize ibihe byiza aho uherereye, kandi tukubwira tuti nyabuna nyabuna, ujye ujya ahakwiye kugira ngo ejo tuzongere tugukeneye tukubone, ariko nanone ibyo uri gukora ni ibintu bizima. Murakoze Jide, kandi nshimiye n'abakurikirana Igicaniro TV. Nanjye mbasaba gukora subscribe, like na share kugira ngo amakuru tuvuga agere no ku bandi hirya no hino. Ikindi kandi mbibutsa kugira ubumuntu no gutekereza ku mpunzi ziri mu gace kose M23 irimo, abahunze urupfu bari hariya. Nyabone mwibuke niba warigeze gusonzaho, niba warabaye mu nkambi runaka, wibuke ko ari umugisha wagiriwe kuba uri aho uri. Ahari waba ari amahirwe ufite yo kugira icyo ukora kuri bariya. Kuba ukiriho wasanga Imana yarakusigiye kugira ngo ugire icyo ukora kuri bariya. Kuba waraciye mu bibazo by'inzara, nawe ukaba uriyizi inzara kwiryana, warigeze kubura icyo uha abana, warigeze kubwira abana ngo baryame ntacyo bariye. Imana ikaba yaraguteguraga mu gihe nk'iki ngicyo uzaba uzi uko inzara iryana, byibura ugira ubutabara. Kuba waba warigeze gufatwa ku ngufu ukagira ibikomere usigarana, birimo habamo ibikomere byinshi mu gufatwa ku ngufu, harimo gusigarana inda, sida. Wasanga aho uri uyu munsi kuba wagira icyo ushobora guhagarika
bwaba ubutwari bwawe kugira ngo ube wakiza umuntu umwe wafashwe ku ngufu n'abariya bagizi ba nabi sida, bwaba ubutwari bwawe wasanga ari umugisha ufite ko uyu munsi waba intwari ukoresheje dukeya ufite, byibura ugahagarika ko umwe mu bafashwe ku ngufu n'abariya bagizi ba nabi washoboye no kubacika, kuko ntabwo abo bafata ku ngufu bose babacika, byibura atazajya abona umwana w'igikomere ubuzima bwe bwose. Mukuri nuko mbivuga mukagira ngo wenda ndimo ndakabya, abatutsikazi hariya barahohoterwa cyane, ijana na 10%. Ugeze Minembwe n'amarira.